Our God is magic. Ini je bita zingaro. Uyu ni byose ni byafo izo nizo niyo niko kantu mufataho. Ibyo bindi ndimpombo na mufata. Byose bitaribwa ni ibihe. Aha na kimwe kitaribwa. Nta kintu na kimwe kiri hariya kitaribwa. Kuki sari ibyo bajugunya? Ntabyo bajugunya. Ketse iby'ingurube. Eh, aya ni iby'ingurube hariho ababirya. Frank, wabonye ukuntu papa ari gutegura itungo? I'm asking that kid, is he looking for how his father is preparing? Sikira amazi.